Ejo, what's up guys? Reka nizere ko umeze neza aho waba uri hose mu gihugu. Iteka akomeze kukurinda ndetse no kukuremera amashimwe. Uyu munsi hari akantu k'ibanze cyane nifuje ko twigana. None rero nicyo cyanteye gukora iyi video. Yego, si ibya danger kandi nta n'ibirenze, ariko nanone ni ikibazo kuba mama wawe cyangwa murumuna wawe yarwara, ukirukanka ujya gushakisha umushoferi wo kumugeza kwa muganga, wakamutabaye muri ako kanya akagerera kwa muganga ku gihe. Iyo niyo mpamvu yanteye kumva twakwigana uburyo watwaramo imodoka. Nk'ibisanzwe, imodoka ni ikinyabiziga gitwarwa n'amavuta ndetse n'amazi. Udafite amakuru ku modoka ushobora kwibaza ngo ni amavuta y'ubuto cyangwa se igikotori. Oya, si amavuta y'ubuto cyangwa igikotori nk'uko ubyibwira, ni amavuta yagenewe kujya mu modoka cyangwa se yagenewe kujya mu bikoresho biba bikeneye amavuta mu modoka. Ibyo bikaba ari nabyo bintu by'ibanze tubanza kwitaho mbere yo kwatsa imodoka yacu. Uzumva bavuga kujoja. Kujoja ni ukureba ibipimo by'amavuta mu modoka, ubundi ndakeka ari ururimi rw'abashoferi. Mbere y'uko watsa imodoka, ubundi uba ugomba kubanza kureba ibipimo by'amavuta. Ibyo ni nabyo tugiye kubanza kureba mbere y'uko twatsa imodoka yacu. Mbere y'uko watsa imodoka yawe, urabanza ugafungura capot, ukayitega. Reka hano duhere ku mavuta ya moteri. Nta na rimwe ugomba kwizera ko imodoka yawe burya ifite amavuta. Hari igihe usanga nk'imodoka inywa amavuta cyangwa amavuta atonyanga, ibyo ngibyo bigatuma amavuta agabanuka ntubashe kubimenya. Niyo mpamvu mbere y'uko watsa imodoka yawe uba ugomba kureba ku mavuta ya moteri. Uburyo tureba amavuta ya moteri: ufata kano kantu ufashe mu ntoki, ukagakurura, ukagakuramo. Aka kantu bakita jauge. Ubundi ukarebaho, habaho alphabet ya F. Iyi F iba ivuga full cyangwa se ko amavuta akigera mu bipimo bya nyabyo. Ariko bitewe n'ukuntu amavuta aba yashyushye, hari igihe amavuta aba yanyanyagiye kuri jauge muri kwa gukonja, akagenda amanuka. Ntabwo uba wizeye neza ko ayo mavuta warebye koko bwa mbere ukigakuramo yaba ariyo. Ufata agatambaro kabugenewe cyangwa se agaseriviyete, ugahanagura kuri jauge, ukayisubizamo, ubundi ukongera ukayikuramo, amavuta agarukaho. Ayo niyo mavuta aba ari muri moteri yawe. Iyo tumaze kureba ku mavuta ya moteri, tureba kuri hydraulique. Hydraulique ni amavuta afasha volant koroha kugira ngo ibashe gukata mu buryo bworoshye. Ushobora kwibaza ngo ni gute wapima hydraulique yawe? Iri cupa mubona afasheho niryo rya hydraulique. Hydraulique yawe iba igomba kuba igera kuri ibi bipimo neza ubona ndi gukoraho. Oh, aya niyo mavuta atwara imodoka? Oya, tureba no ku mavuta ya feri ndetse n'amavuta ya embrayage. Ok, ngaho twereke ku mavuta ya feri na embrayage, ndumva biteye amatsiko. Amavuta ya feri na embrayage uyasanga muri utu dukopo. Uradupfundura, ukareba ko amavuta agera hejuru y'aka kayunguruzo. Iyo amavuta ari munsi y'aka kayunguruzo, buryo uba usabwa kongeramo. Ugapfundura n'aka gakopo, ukareba ko karimo amavuta. Iyo ubonye atagaragara, naho uba usabwa kongeramo. Iyo ubonye ibipimo by'amavuta yawe byuzuye neza, ureba ko ibikondo bifashe kuri batiri. Ikindi kandi, ni ingenzi kureba ko courroie zawe zitariwe na puri. Umusongozi, nigeze kumva uvuga ku bintu bijyanye n'amazi. Amazi ajya hehe, akora ryari? Ubajije neza cyane. Ni amazi asanzwe dushyira muri radiateur. Uyu ubona nkozeho ni umufuniko w'ahashyirwa amazi muri radiateur. Urawukaraga, ugapfundura. Iyo usanze amazi agaragara ku munwa wa radiateur gutya, burya igipimo cy'amazi kiba kirimo neza muri radiateur. Iyo ubonye amazi atagaragara, ushyiramo amazi asanzwe, ukongeramo, ukuzuza radiateur yawe. Ni ingenzi cyane gupfundikira radiateur yawe, kuko amazi yo muri radiateur arashyuha cyane, akaba yazamuka akangiza ibindi bikoresho byo mu modoka. Ni ingenzi cyane kureba ko muri tour ya radiateur harimo ibipimo by'amazi yagenwe. Si ibyo gusa kandi, kuko amazi mu modoka adufasha mu guhanagura ibirahuri. Aka gacupa mubona nkozeho ni akajyamo amazi adufasha guhanagura ibirahuri. Uyu munsi turebeye hamwe ibintu by'ingenzi tugomba kwitaho mbere yo kwatsa imodoka yacu. Ubutaha tuzigira hamwe uko twahagurutsa imodoka yacu mu buryo bworoshye cyane. Niba wumva iri somo ari ingenzi kuri wowe, ntiwibagirwe gukora subscribe ndetse no kubisangiza abandi. Yari Umusongozi, murakoze cyane.